guys ndaba suje kandi befreshe bye byiza mwe tubana kuri YouTube channel All Men Gapdeti niba tarakora subscribe gutuvuga na why kandaho ikindi niba tari muri group WhatsApp All Men Gapdeti ukareba muri description y'i video uri tubonamo link uyijoining. Yes, tugarutse muri video kuri mining ya OX cyangwa se OpenX turi ku miningira muri iyi application ya Satoshi. Yes, ubwo rero tugarutse tugira ngo tubereke noneho ubudubikura neza step by step kubagerageje kubikora ni byiza ariko nawe utarabikora noneho reba neza icyarutera gate burebe neza step by step ibintu byo gutarutsa video ewana ugiraho ubyica n'uzavuga ko natakwerekeye sibyo. Ubu rero muri no nzira ngiye kubereka hano muri no nzira ngiye kubereka kubikuza wifashishije wallet address wakuye muri MetaMask ibyo kumbwira ngo OpenX ngo wallet yabonga ibiki oya ira wallet ntago nge nize ijana ku ijana kuko irimo ibintu byinshi bidasobanutse ni nka wallet ya Pixel ku bantu bazizi irange ndabona ari nk'iya Pixel kuko ibintu birahindagurika ama mission n'ibiki byose baba ari gushyiramo bihindagurika private key bamwe bari kureba mu bani bazibone ibintu n'ibyo ngibyo byose oya tugiye gukoresha MetaMask nimwe muri wallet zizewe nabo bwa babanyira umushinga bemeye ko tuyibikurizamo tuyifashishije ubwo namwe mu beta yari tubariyo twifashisha inzira rero ya mbere tugiye kwifashisha ni iyi ubu tuvugana tugiye gufungura MetaMask yacu icyo urakora urahita uzufungure MetaMask yawe murabona ko naje nyifitemo gusa izi wallet zose kuzitunga nta kibazo rwose ariko ubwo twe turifashisha MetaMask kuko niyo banyirayo bifuje turi kumwe urayifungura numara kwifungura iyi wallet ya MetaMask yawe imaze gufunguka turi kumwe novango tugiye kureba wallet address yo kubikurizaho nta kindi kintu kituzanye muri iyi wallet yanuza cyangwa se muri MetaMask wallet ukora hano MetaMask kimara gufunguka no kuvuga ngo wowe ubuje kureba wallet address. Wallet address rero nongere mbisubiremo wallet address zose zo muri MetaMask iziba zisa. Nuvuga ngo ibari iyi mainnet ya Ethereum mubona irimo ibe ibari ya BNB. Wenda tubare wenda reka kiremo BNB zose wallet zirasa. Turi kumwe. Wallet zirasa yaba ari BNB, yaba ari yokuwa wabinzemo, yaba ari OpenX iyo washyiramo yose birasa turi kumwe izi wallet zose ziba zisazo muri MetaMask ugomba gukopia wallet address utarebye ngo ngese hano ko katari kuri OpenX cyangwa se atari kuri Core nkuko babidusabye wowe ita ku kintu kerekeranye n'iki no kureba iyi wallet address icyo ukora dore ukopia iyi wallet do muri kuyibona dore ngi yihana hana iri wowe icyo ukora ukanda dore aka kantu ka fresh do aka muri kukabona aka kantu ka copy dere muri kureba hano aka niko ukanda ho turi kumwe wireba ngo ni kuri BNB Smart Chain wireba ngo ni kuri Ethereum wireba ngo kona tari kubona mu OpenX oya wowe copy wallet address ikirimo ngo ukugomba kumenya private key cyangwa se passphrase zawe za MetaMask gusa ubundi ko yini wifuza kuzazibonamo uzazibona icyo ukora dore urakanda copy ako kanuza turi kumwe uragakanda ho copy ukopiye wallet address nkuko mubona nange ni copy ubwo niyo tugiye kwifashisha mu kubikuza OpenX zacu ugice turakora turahita tugaruka muri application yacu ya Satoshi kugira ngo nyine tujye kuyishyiramo tugaruke muri application yacu ya Satoshi ubwo tuje kwadingamo address umaze gukopiye ya wallet address yawe yo muri MetaMask kuko ngiye rwose ndabereka muri MetaMask ho nyine byo mukombwira ngo OX ngo wallet yayo reka reka kuko ngiye ira wallet ukuntu nayibonye irimo ibintu byinshi bicanganye bitaruzura neza ndeka mbereke muri MetaMask kuko nize yuko uri bukoreshe MetaMask nkuko inanemewe nta gihombo na kimwe ari buhure nacyo murabikubyumva ubwo icyo urakora urahita uza kuri kano kantu dore kameze gutya do ndacyaka muri kukabona kano kantu kameze nkaho ari kofi muri kukabona karijimye ariko karagaragara ugakandeho numara kugakanda barakwereka asset cyangwa se imitungo yose ufitemo yaba bitcoin yaba zako wabyaba byose ewana uzuhita ureba OX yawe ngiyi muri kuyibona murabona izo mfiteho nawe ugura ubona izawe uyikandeho numara kuyikandaho urategerezaho gatoya turi kumwe iyi withdraw niyo uri bwifashishe murabona ko si ngombwa ngibiriho ubu hariho ngo link withdraw address hano rero uhakandaho ukandaho iyo ukanzaho barakwereka gushyiramo yawe wallet address yawe wakopiye murabyibuka yayindi twakopiye muri MetaMask wallet yacu iyo wallet rero niyo ukopiya ukayipestingamo ubwo ngira ndari amaze kuyikopiya nabibonye nimara kuyikopiya hano ndahita nshyiramo asset password naraberetse ubwo creating wana bari barayibagiwe naberetse ubwo ki uyibona ubwo reka nanjye kireme yanjye nawe ufite iyo washyizemo yawe ubwo buri wese afite iyo yashyizemo ye turi kumwe ubwo icyo urakora hano wowe urahita ukanda
OX link withdraw address nyaboneke wallet address ikaba ukaba wizeye uko uzayitunga ubuzima bwawe bose kuko guhindagura ama MetaMask mweretse muri MetaMask ugurafata muri MetaMask yawe yawe umva wizeye niba uri bukoresha ubwo turakanda link withdraw address murabona ko bare kubanza kwitwereka ati are you sure babanje kukubaza niba ubyemera niba wallet address ariyo ya nyayo wemera kuyishyiramo ubwo ngiye niyo ya nyayo ndakanda confirm nyabureka tuba tubiberekera kuri konte zacu zanyaza kugira ngo muboneke ibintu biba biri seriye urumva ukanda confirm iyo maze gukanda confirm murabona ko bamayaga code kuri email kari kubara amasegonda 28 amasegonda y'umunota ubwo icyo nkwarandirukanga njye gukashaka kaga code kuri Gmail email yanjye nakoresheje uraha munota utarancika yes murabona ko aga code bakaduhaye dore ngaka kaje turagakopia turagakandaho tugakopie akaga code rero uragakopia ukakazana muri application yawe ya Satoshi nyine kuko urareba amasegonda bakibara wihutira ko aya masegonda atagutanga aya mureba hano ubugomba kuyatanga turi kumwe ubwo reka yange ngashyiremo nimara kugashyiramo ngande confirm ubu hano nimara kwemezamo kano gakode kakajyamo ubwo tayari ndabane ndafata indi step network aziranze ariko nakundi yes murabona ko namaze kuyishyiraho bamaye ku verifyinga robot ubu hano rero cyo gikurikiye no gukora KYC ya yasura yanje ya mbere nuvuga ngo nutagarura amasura yawe ya mbere ntago biri bukunde nibyo nababwira ngo birasanga ushake umuntu mwari musanga ngo goreka nanje ngarure amasura yanje ya mbere ndagaruka muri video maze kugaruka maze kuyikora yes murabona ko verification ubu bamaze kuyemera negereje ko baye verifying bakareba ese isura nakoresheje bwa mbere irasa niyo muri Satoshi ubu ngubu yes murabona ko nyine ubu tuvugana bamaze kuyemera byarangiye ubwo igikurikiyo hano ni ugukanda link withdraw address ubwo nyine rasura yumba nayo nago nerekanye muri video nyine singombwa ngo yerekane gusa ubugomba kubikora turi kumwe hari abantu bamwe numvise bavuga ngo se ngisura bari kuyibaza ye isura irimo kabisa murabona kirimo ubwo reka nkande link withdraw address kugira ngo ngomfurime nemeze ko nyishyizemo nyine turi kumwe ubwo mbyemeze noneho ko mbiyikuje A1 ubwo nyuma yo kumara kurinkinga guta murabona ko link baye successful murabibona ubwo igikurikiyeho hano nuko ngomba gutegereza bakazazishyira muri MetaMask yanjye turi kumwe nuko nguko bigenda ubwo ku muntu wese wahawe message nk'iyi ngiyi kabisa congratulation wamaze kubikora neza yego gusa ugomba kwita kuri izi passphrase wakoresheje ukuramo iyi wallet address iyi wallet address niba ari muri MetaMask izo passphrase zawe nyaboneka zibike neza ewanu zibika ahantu hakomeye cyane kuko ni imari ni imari nongere mbisubira mu ni imari ubwo rero iyo bigeze kuri verification y'isura ugomba kugororamo isura yawe ya mbere hari abantu bamwe arakoresha nk'isura wenda z'abagore banyu ukagenda ukareba nk'umushyira wakayi gukora kuko wenda wowe byanze cyangwa se utabishatse cyangwa se bitewe n'impamvu runaka uramushaka kuko nagiye KYC wayicaho utaragaruramo ya sura yawe ya mbere ndakeka mubonye kugira ibintu bikorwa ubwo igikurikiyeho hano ni ugutegereza withdraw abantu muri kwibaza ngo kose ko zitari guhita zitugeraho ndakeka ko dushobora kuzazihabwa kubikuza byarangiye ubu munsi tuzaba twarekiye kuri inkinga mi wallet ndakeka ko dushobora kuzaba aribwo twazabana ko yini zacu zitugeraho kuko nta muntu n'umwe bari guhita bazihereza ubwo twebwe turi kuri inkinga mizi wallet address zacu ubundi tugatuza ubwo nsigaje guza gutegura video yindi imwe mbereka uburyo kinoneho wabona passphrase zawe hari abantu bafite nka MetaMask trust wallet wabitse ukaba utakibuka aho passphrase zawe ziri ndaje mbereke igihe ushobora kuba wazitakaje ariko ugifitemo ya MetaMask yawe iri gukora uburyo wongera ukagarura za passphrase zawe ukongera ukazibika ukazibikaho ndabashimiye rero mukoresha kuri bagenzi banyu batarabikura abo biri kwanga mwihangane nababwiye ngo ibi bintu bizakorwa mpaka kugera ku itariki 27 wibipanika ngo nuko byanze ngo birapfuye oya bishobora kwanga none ejo bigakunda ejo bitakunda ejo bundi bigakunda ndabashimiye rero mugire ibihe byiza.